buriya sinzana ufite gahunda yo ariko iyo bene data babaje bakavuga banira kuvuga bihita biza kabisa nkumva nibizamo byatuma mpora nshobora gukora ibigize nagira icyo muganira bene data. Rero bene data Joseph yavuze ibintu bikomeye nubwo twasetse, yavuze ibintu bikomeye kabisa kuko buriya tugomba kujya mbere mu bijyanye n'urugendo, tugomba gukura mu bijyanye n'agakiza. Buriya bibiri bikoresha imvugo nyinshi ishatse kuvuga. Na pastor yatubwiye nyuma y'agakiza yuko hari urugendo rutangiye ubuzima bw'agakiza. Ibyo byose rero ni ikintu kimwe cyavuzwe ariko imvugo zitandukanye. Rero muri Dr. Joseph yavuze ikintu kiri serious cyane. Bivuga ngo nuko bene data ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo ngo twiyambure ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizera. Umwanditsi yandikiraga abantu kuko bari bafite ibintu bibaremereye, imihango ya Kiyuda, imigenzo, kuko yandikiye abantu bazi isezerano rya kera. Niba murasoma igitabo cy'Abaheburayo musanga cyiganjemo isezerano rya kera, amagambo yo mu mategeko ya Mose, mu Balewi, ibitabo by'abahanuzi bya Yeremiya, za Zaburi. Urumva rero abantu yararimo kubwirana abantu bari bafite ubumenyi kuri ibyo byanditswe. Rero mu myandikire ye yagerageje kubereka neza isezerano rya kera n'ukuntu ryagize intege nkeya mu byo gutunganya umuntu. Agaragaza neza uburyo imihango y'amategeko umuntu yagize intege nkeya, ahubwo akagira imbaraga mu kuremerera abantu. Uribuka Petero abwira abari mu nama ngo ni kuki mushyira imitwaro iremereye kubigisha. Ibyo bintu murimo kubaremekaho byananiye basogokuruza, natwe ubwacu abo muri iki gihe cyaratunaniye. Umwanditsi rero w'Abaheburayo n'abimenya arababwira ngo sasa mumenye ngo hari igicucu cy'abahamya. Nabaye yaravuze mu gice cya 11, kandi bose barabara bo mu isezerano rya kera. Yavuze ba Abeli aramanuka, ba Enoki aramanuka, ba Nowa aramanuka, agera ku Samusoni na ba Dawidi. Abantu rero bahamije kubwo kwizera kwabo, bahamije kuko bitondeye amategeko na ya mihango. Ahubwo bari bazi ko byabaye. Nimubibuka Dawidi amaze gucumura arimo gusenga yabwiye iki Imana? Niwishimira yabaga wishimira ibitambo nari kugira ngo bambikuhaye buri bivuga yabaga wishimira uyu muhango wo gutambira nari kujya ndawugukora ariko sasa icyo wishimira mu mutima umenetse. Bivuga ngo na Dawidi yarazi yuko kwishingikiriza kuri iyo mihango kugira ngo ahamye imbere y'Imana yuko bitagira gute bidashoboka. Ubona ko ari imitwaro iremereye, ahubwo akora ikintu kimwe, aho ngo sasa kwizera kwanjye n'agakiza kanjye ni wowe Uwiteka, ni na wowe mugabane mfite, ni na wowe mugisha mfite. Agakiza kanjye gaturuka kuri wowe, ni wowe mutabazi wanjye. Ni wumva aho bibaye imihango, bibaye igikorwa, bibaye iki? Kwizera. Kwizera Uwiteka. Ibyo rero bituma imbere y'Imana akiranuka. Ba Samusoni bose b'abanyamanyanga, umukozi w'Imana w'umunyamanyanga Samusoni
biratangaje kuba tumwumva mu ntwari zo kwizera. niyo mpamvu mwene data rero yavuze ngo kuri Yesu icyaha ni kwa gusambana no kwiba. Nubwo tutabwira abantu ngo bagende bagire gute babikore. Kuri Yesu icyaha ni ukutizera. Kuko iyo abaga icyaha atari ukutizera ari ibikorwa. Samsoni twakamubonye muri iyo liste y'abantu bize. Bikareka. Wapi? Ariko tumwumva mu ntwari zo kwizera. Nyamara tugiye mu mateka, niba hari umuntu wishe amategeko y'imihango ni Samsoni. Icyambere kujya gutekereza gusa, kujya gushaka umufilisiti. Ariko nabyo Bibiliya zivuga ngo bwari ubushake bw'Imana kugira ngo bashake. Nyamara se na nyina bamubwiye ntibamuhaye inyuguti. Bamubwiye inyuguti ivuga gute? Muri Israeli habuze inyasto. Uzima ko muresheje iryo jambo. Kuko yari umujene. Kandi umujene ntabwo agira gute yisondeka. Niyo muresheje iyo tema ariko siko byanditswe. Bivuze ko muri Israeli habuze abakobwa beza. Bigipfundira. Ujya gushaka abamufite kubikora namwikuye. Ibyo barari kubise hasi. Icya kabiri giciriya ntari. Bukego wasanga hajemo ubuki. Amategeko yamwemereraga gukora ku kintu gihunganye nk'umunaziri. Ariko agira gute kubita hasi icyo tegeko. Ugiye gupimira gukiranuka kwe kubifatika. Samsoni wamwita umunyabyaha. Ariko reba hariya mu ntwari zo kwizera. Agarutsemo. Bishatse kuvuga ngo rero bari abantu hari urugendo bagendanye n'Imana badashingiye ku mategeko, bashingiye ku izizeza. Imana irabaha. Ariko ngo sasa ngo ntibaragatunganywa rwose. Niko umurongo wa nyuma twinjira mu gice cya 12 havuga ntibaratunga Uwiteka yashimye yuko bategereza kugira ngo dutunganirizwe hamwe, ngo duhabwe rero ingororano z'umuhamagaro turi hamwe. Agahita avuga sasa abwira babyararangiye. Uranyuma? Abwira abanya buntu. Yego? Ubwo tugoswe n'abo bantu barwanya intambara nziza, ubwo tugoswe n'abo bantu bahamijwe no kwizera kwabo, nuko natwe twiyambure ibituremeye. Nibi nkuko mwene tavuze, ntabwo ari ibyaha, ahubwo nicyo ntabwo ari igitera. Ntabwo ari igitera, twiyambure ikibitera. Buriya nutizera uzasambana, nutizera uziba, nutizera uzaba umutsinzi, nutizera uziba. Ni ukuvuga ngo ikibazo rero ntabwo ari ibyo urimo gukora, ahubwo icyo kiri bugutware mu gukora nicyo biri kugira ngo nicyo cyane. Amen. We kurwana n'imbuto z'igiti, kurwana n'igiti cyera izo mbuto, sibyo? Niba iwawe ufite igiti cy'avoka ukaba udashaka kubona avoka mu rugo rwawe, we kujya ku giti ufate avoka zose uzihanuye, genda urimbura igiti, ntabwo uzongera kubona avoka ye. Rero nababwiye ngo nimwiyambure ibibaremerera byose. Nibi muri context arimo kubwira ba bantu b'Abakristo bavuye mu idini ry'Abayuda aribo Baheburayo. Nimwiyambure iyo mihango
ya Mose, iyo mihango y'isezerano rya Aroni, by'ubutambyi bwa Aroni, ntugire gutya, gira gutya, jabika amaboko, gira gutya, nushaka kwezwa, gira gutya, ibikarabiro mu misozi, iyambura ibyo bikuremereye. N'icyaha kibasha kukwizingiraho vuba. Ni ibintu bibiri bitandukanye, ni nako byuzuzanya, kuko icyaha kivugwaho ngaho ni ukutizera. Yego, kuri Yesu icyaha ni ukutamwizera. Gukorera Imana ni ukugira gute? Ni ukumwizera. Rero iyo waguye muri icyo cyaha cyo kutizera, uzi icyo ujya gukora? Ujya kwikorera ya mitwaro igize gute? Iremereye ya mihango. Burya abantu, reka mbabwize ukuri, aba bantu bajya zakanyarira mu buvumo, ndababwije ukuri, icarana nabo uzasanga ni ukutizera Imana umutwanya, kuko ntashobora kwiyumvisha yuko mu kwicara hasi atuje abona ikibazo gihari, ntashobora kwizera ko Imana yagira icyo gikoraho atagihari. Niba yuko iyo utizeye ujya gukora umuhango. Nicyo rero uyu mwanditsi w'Abaheburayo barimo kubwira abantu, nimwiyambure iyo mitwaro ibaremereye n'icyaha cyo kutizera gituma musubira muri iyo mihango. Uyu mwanditsi rero arababwira ngo ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo, bene data bakunda, muri mu buntu bw'Imana, ngo nimwiyambure. Noneho ngo nimubyiyambura, yego, ngo nibwo muzagira gute? Muzasiganirwa aho tugira gute? Aho niyo pastor yavuze hari byarangiye gucungurwa kwacu kabisa, agakiza kacu. Ebana, ibyo ni ibintu tuvuze ngo ntabwo tuza guterana hano tuje gushaka ubugingo buhoraho. Hano tuza guterana nk'abafite ahantu barimo kugira gute? Kugana, kwerekeza. Aho rero hitwa amagambo menshi. Urugendo ruherekeza ruvugwa mu mvugo zitandukanye muri Bibiliya. Hamwe ni ugukura, yego, ahandi ni urugendo, ahandi ni ubuzima bwo kurwana intambara yo kugira gute? Bizera. Nyumva yuko hari byarangiye hakabaho n'ibyatangiye. Aho rero sasa niho umwanditsi w'Abaheburayo ngo ebana, ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo, nabo bagenze urugendo rwo kwizera. Yego. Apana urugendo rw'amategeko, gusohoza iby'amategeko asaba. Ngo article ya mbere amategeko ivuga gute? Iya kabiri ivuga gute? Ngo tuyikurikize. Kwizera. Muri Tito rero Pawulo atangiye agaragaza icyo umwami Yesu yakoze. Amen. Nicyo nkundira buri isezerano rishya, ntabwo rimeze nk'irya kera. Isezerano rishya ntabwo rikubwira ngo Imana ngo yakoze ibi, rigutere umutima wo gukunda Imana, rigutere uburoho bw'Imana. Reka mvuge gutyo nkoreshe imvugo yacu uyu munsi. Ntabwo isezerano rya kera rigutere uburoho bwo gukunda Imana. Isezerano ryaravuga ngo kora bikunaniye aho twihurire. Isezerano rishya ryo ritangira kukwereka ibyo umwami yagukoreye, nicyo byaguhinduye, nicyo byakugize. Ritaratangira kukubwira ayo makuru, ubwo utangira kuzura amacandwe mu kanwa y'uburyo muri uko kuryoherwa. Rero bakubwiye icyo ugomba noneho gusohoza muri uko kuri. Nakubwiza ukuri, ni ibiba umutwaro. Amen. Niyo mpamvu wabonaga abatubanjirije mu byanditswe umva bari tayari gutanga ubuzima bwabo bwose. Kubera iki? Bamenye icyo Imana yabakoreye batakeka. Amen. Babonye iby'ijisho ritigeze kubona, bumvise iby'ugutwi tigeze kumva no gutekereza. Barabibona gutya. Umunezero wabyo utuma
bumva bakwiha umwaka. Aho rero niho hatuma Pawulo adashidikanya, atifata, adatekereza yuko aremereye ababwiye, kubabwira ngo sasa. Amen. Namwe rero nk'abana bakundwa, mugenze gutya. Amen. Agatangira kubaha amabwiriza y'ubuzima bw'abana b'Imana babyawe. Imana ishimwe. Niyo mpamvu mva Petero ngo mu kwizera kwanyu mwongereho ingeso nziza, mwongereho ibyo. Kubera iki? Nuko abo bantu barimo kubwirwa ni abana b'Imana bafite kamere y'Imana. Imana ishimwe. Rero benida, navuga ngo rero muri iki gihe nk'abana b'ubuntu tugomba noneho gutera indi ntambwe yo kugendera mu buntu bw'Imana. Nibyo Paulo avuga ngo rero ngo icyakora ngo mugende nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza mwumvise. Amen. Twazakunze kuvuga ngo turi itorero ry'ivugabutumwa. Amen. Hariya muri Tito yasomye, niba nuse neza, ngo ni ku murongo wa kangahe amwana yagize ngo ibyo nibyo bigirira umumaro abantu bose. Ni ku murongo wa kangahe? Wa munani. Hadusubirire umurongo wa munani haragira bati, iryo jambo ni ryo kwizerwa, kandi ndashaka ko uhamya ibyo ubikomeyeho cyane, kugira ngo abizeye Imana bagire umwete wo kumaramaza gukora imirimo myiza. Ibyo ni byo byiza kuko bigira icyo bimarira abantu. Abizeye bagira umwete wo kumaramaza gukora imirimo myiza. Yumva ariko ntabwo ari imirimo ya kamere, ni imirimo yo kwizera. Amen. Kuko kwizera kubyara, ariko ngo icyo bizabyara hariyo rero nyamabwira ngo niyo mirimo myiza si yacu. Icyo ni cya mbere. Icya kabiri, ntutekereze yuko ikanga Imana. Anuzi yuko birivuga ngo ibyahishe ni by'Uwiteka, ibyahishuwe iyo mirimo rero myiza yakozwe no kwizera. Tumaze kuyibona gutya nibikirira Imana ni yawe. Niyo mpamvu Yakobo avuga ngo Aburahamu yatsindishirijwe n'imirimo ye. Ubwo byari bimaze guhishurwa. Amen. Ubwo gutanga Isaka byari bimaze guhishurwa, bigasohozwa no kwizera kwa Aburahamu. Ntabwo byari bikiri iby'Imana, byari ibya Aburahamu. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo aramutse yirasa yakwirata imbere yayo, ni imbere y'abantu. Nyamara icyo gikorwa yakoze yagihishuriwe nande? N'Imana. Sasa Tito nawe nicyo umwuka bari navuga muri Tito, nitugira umwete wo kumaramaza gukora iyo mirimo myiza, bizagirira umumaro bande pasta abantu. Kubera iki abantu batangiye kuvuga ngo turi itorero ry'ivuga butumwa. Amen. Izo mbuto zigaragaye zivuye mu kwizera nizo ziresha abantu kugira ngo bizere ubutumwa bwiza. Amen. Nizo ziresha abantu kugira ngo bizere ubutumwa bwiza. Murumva impamvu yo kugira ishyaka ryo gukora imirimo myiza no kugira ngo abantu binjire mu bwami. Nibuka bitabaye bityo byazamera nka bya bindi Yesu yashijije abafarisayo ngo mwirirwa mugira gute? Muzerera mu nyanja no mu misozi. Mbega ishyaka umuntu umwe kabisa. Mbega ishyaka evangelisation. Iwacu hariya mu idini twitaga dawa. Bakunda kwenye dawa kabisa. Twiruka mu misozi tujya gushaka umuntu umwe wakwinjiza mu idini ryacu. Yahagera yarasanzwe ari mu bihari a 50%. Yahagera oya a 100%. Yari mubi ya 100%. Twagize umwete ubwiriza muri radio uvuga za mbega umuntu uzi kuvuga kazagareka nge hariya. Yahagera yari mubi 100%. Noneho mugahita mumukubira n'ijana kandi akaba
umwana wo kurimbuka 200 ku ijana cyangwa miliyoni. niko byahita bisa. Akaba umwana wo kurimbuka kabiri. Kubera iki? Kuko nta mirimo myiza yo kwizera igaragaye. Igirira umumaro bande abantu. Uwe mumaro wo guhindukirira umwami. Naho kuri twebwe ingeso nziza nta kidukanga kabisa. Ko tuzi yuko ku mwami Imana dutsindishirizwa no kwizera n'ubuntu bwayo. Ibi duhereye ubwo gucungurwa kwabonetse muri Kristo Yesu. Ariko tukiri hano mu isi nta kwizera abisi babona. Niyo mpamvu batatuzi, siko Bibiliya ivuga. Ntibatuzi kuko ntabwo babona kwizera kudutunze, kutubeshejeho ku Mana. Bo rero babona imbuto zo kwizera zigatuma bavuga ngo ni ukuri bari abantu ni abakristo. Ntabwo babona kwizera. Yakobo rero nk'umunyamwuka ahita ngo buriya impamvu wahimbaje Imana byasunitswe no kwizera kwabya imirimo. Iyo mirimo rero ihaye agaciro kuriya kwizera kutagaragara. Amen. Paulo rero nk'umuvugabutumwa yifuza yuko arwana niyo ntambara yo kubuvuga n'abamwumva. Yarababwiye ngo mumaramaze kugaragaza imirimo yo kwizera kugira ngo bigirire abantu umumaro. Kandi yarangije avuga ngo hari ukuntu aho inama Timoteyo ku bagore bakiri bato yerekana yuko baramutse bitwaye nabi bazatuma abanzi babo bagira gute, babatuka. Aho n'umuntu babatuka. Tekereza ubutumwa bwiza Paulo avuga, noneho bamutuka aziriye, atazira ubutumwa bwiza, atazira yuko ari ibinyoma no kuvuga, azira abantu hariya barimo kwitwara kunyuranyije n'ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu mubwiye ngo twigire imbere kuko ntabwo tukibayeho ubwacu. Turi abatambyi b'ubwami. Nta mutambyi wiberaho, aberaho abandi. Tugire umwete rero wo guhinduka, tumere nk'uko tuzwi imbere y'Imana. Tuzwi imbere y'Imana nk'abandi, nk'abakiranutsi. Tuzi imbere y'Imana nk'abandi, nk'abera. Aho niyo Petero rero utibagirwa yuko twerejwe muri Kristo avuga ngo mube abera nk'uko so wo mu ijuru ari uwera. Kuki ababwire ngo mube abera nyamara azi ko ari abera? Azi neza yuko imbere y'Imana turi abera. Ariko rero kubw'umurimo wa Kristo wo kugabura ibye imbere y'abanyamahanga b'abatambyi, tugiye kugaragaza iyo shusho yacu dufite imbere yande ya Data. Amen. Byararangiye, byaratangiye. N'abaragwa byararangiye, dufite umurage. Byaratangiye kuko turi abatambyi. Amen. Ibyo rero n'ahandi tutuka ni muri ubu buntu nyine. Amen. Tugomba gukurira. Bene Data nshuti bakundwa rero, dufatanye twese uko dushoboye kurwanira ubutumwa bwiza. Imibereho yacu, ubumenyi dufite, byose bikorere Umwami Yesu. Ntitube nk'umugabo. Amen. Tubikoreshwa n'iki? Tutabikoreshwa no gushaka ko muri quartier batwita inyangamugayo, batwita abana beza. Iyo ni kamere. Tubikoreshwa nuko hari ubutumwa bwiza bwa Kristo bugomba akaba ari cyo kidusunika, akaba ari cyo shaka yituzwa ngo sinshaka kugaragaza imibereho myiza y'ubukristo kugira ngo bashime, kugira ngo ubutumwa bwiza abahawe kuvuga bibatera imbaraga kandi n'ababumva batazagira urwitwazo. Amen. Amen.
turi kuzabona Yesu aje kujya n'umugeni wamwemeye, azareba imyambaro y'umugeni, ariyo mirimo yo gukiranuka. Mugeni, mugeni wa Yesu witegure, ari hafi yo kuza kutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru, byateguriye abamwizera bose. Mugeni, mugeni wa Yesu witegure, ari hafi yo kuza kutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru, byateguriye abamwizera bose. Iyo umugeni amaze kwegera umukwe, abazi ko ari we bazabana iteka, akamenya basize se na nyina, bakabana n'umukwe w'iteka ryose. Mugeni, mugeni wa Yesu witegure, ari hafi yo kuza kutujyana mu byicaro by'abamwizera bose. Haleluya. Tumaze kubona ko n'ubundi uko byagenda kose umuntu wavutse agomba kuba ari umuntu wuzuye, ufite ibyangombwa byose by'ubumuntu. Umuntu yavuka ntagire umusatsi, byashoboka? Yego. Akazarinda akora ntagire umusatsi? Nibyo? Nibyo madame? Hari uwabonye? Umuntu uvuka akazarinda akura adafite umusatsi. Njyewe nawe ndabona. Nawe ndabona. Waba ugikora? hariya hari uwaburanye, nyamara yavutse awufite ahubwo wagiye ufiraho. Yari awufite ugenda uvaho. Icyo nashatse kuvuga ni iki? Ntawakiriye Yesu utandukana n'imirimo, ubwo waba utamufite. Kandi ibyo mbabwira n'ukuri, ntawakiriye Kristo utagira imirimo, yaba atamufite. Ariko kandi uwo muntu wakiriye Yesu akaba afite imirimo, ntabwo ari we nyiri imirimo, ahubwo yakiriye niwe ubyara imirimo, niwe nyiri imirimo. Kubera niyo mpamvu yavuze, kuko yari rukundo. Noneho kwakira rukundo uhinduka rukundo. Kuba rukundo, amategeko yose asohorera muri rukundo. Noneho aya mategeko yose asohoreye muri rukundo, n'ubundi uzasohoza ibyo aya mategeko. Kuko aya mategeko nta kindi akakubwira: ntukice, ntugasambane, wakwica umuntu umukunze. Wakwima umuntu umukunze, wahemukira umuntu umukunze. Ni ukuvuga Abaroma 13:8, ibyo ni byo ngo amategeko yose urumva asohorera muri ukunde, ugire urukundo, ukunde, kuko byose bisohoreye muri aya mategeko. Rero kwakira
rukundo uba wasohoje n'imirimo ye yose. Ni ukuvuga ngo rero iyo tuvuze ngo umuntu ntaho ahuriye n'igikorwa cye, ntaho ahuriye n'igikorwa cye, ariko iyo yakiriye Kristo ahwana na wa wundi yakiriye akaba ari usohoka muri we. Iyo asohotse muri we rero si wa muntu wabikoze, ahubwo n'ubimukoresha. Ubu mufashe abantu bari muri Kigali yose, abari muri Kigali yose bagasunika iki gikuta ntibashigizayo, ntibashobora kukigizayo, ariko hashobora kuza ikindi kikirusha imbaraga. Ushyizeho tingatinga yagisunika kigahita kigenda, ubu ntabwo cyarara. Nawe imbaraga wakire zigukoreraho zikurisha imbaraga rero zikakujyana aho zishaka, kuko ntabwo uburana, zirakurusha imbaraga zikagusunika. No kwakira uriya munyembaraga aragusunika akagukoresha icyo ashaka. Ntabwo rero waba wagikoze ku bushake bwawe, uba wagikoze rero kuba wa wundi wakigukoresheje. Kandi yavuze ngo iyo wamaze kukimenya kiba ari icy'abantu n'ikiba kikiri ku buryo Imana ari bihisho. Kubera iki? Nta muntu ukora akoreye muri we ngo abe yakoreye Imana, icyo gituma bimugora. Ariko yakoreshejwe n'Imana, ibigaragara nk'ibimuvunnye, nk'ibivunye abandi, ibigaragara nk'ibiruhije, we biba byoroshye kuko we adashobora kubikora, ntashobora kubiterura. Ariko wundi umukoresheje kuko afite imbaraga zo kubiterura, niwe nyirabyo, ntabwo byaba ibyawe. Nicyo gituma n'uwakoze atamenya ko yakoze. Nitugera mu ijuru ngo hari aho uzajya ubaza ngo ibi nabikoze ryari, ntabwo uzamenya igihe wabikoreye kuko bitari ibyawe nyine. Ntabwo uzigera umenya igihe wakoreye iyo mirimo ushaka kuvuga, ku buryo bazana kubaza ngo dore ibyo wakoze, uduti nabikoraga birako ntabwo nzi igihe nigeze mbikorera, kuko bitari ibyawe nyine, ntabwo wagombaga kubimenya. Ukora ibyo abandi badashobora gukora, ibyananiranye, icyo ayo mategeko bavuga ngo yarananiranye, wowe ukabikora utabizi ko wagize gute, wabisohoje. Imana ishimwe. Reka twinjire mu mwanya wo gutanga umwanya w'ibibazo. Ushobora kuba ari ahangaha twagiye tuganira, ariko hakaba hari ijambo wumvise ritandukanye n'uko wabyumvaga cyangwa wizera, cyangwa naho wagiye uteranira ukumva uko bakwigisha, ukumva n'ibyo twigishije ahangaha bavuga ati iki ngiki ntabwo ariko kimeze. Kugira ngo twungurane n'icyo iteraniro rimara, nicyo gituma abera baterana, ni ukugira ngo bungurane. Icya kabiri, icyo udashobora kumva mugenzi wawe ashobora kuba acyumva akamfasha. Ni umwanya wawe rero kugira ngo ubaze icyo utabasha kumva, cyangwa niba hari inyunganizi wumva kuri iri jambo rivugiwe ahangaha uri waryunganira, niba hari uhari ni karibu. Ngenda avuga kuri biriya pasiteri mbere atubwira n'ibyo wowe ushyizeho, uravuze ngo ikikurimo nicyo kigutera iyo mirimo, kandi bariya bari bafite Kristo. Pasiteri yatubwira atusomera muri Tito, ni kuki Pawulo yabibabwiye kandi iyo mirimo yari ihari, nako bari abakristo. N'umutwe w'amagambo uragaragaza ko Pawulo yabandikiraga ngo imirimo ikwiriye abakristo. Mu by'ukuri rero bari bamufite, bari bamusanga. None mwebwe mutubwiye ko bo ikikurimo, niba bari bamufite kuki yabibukije kandi ari bagombaga kubatera gukora iyo mirimo. Abajije ikibazo kimwe, abo ngo bariya kuki Pawulo yabibabwira? Kubibabwira kwa Pawulo, yagendaga agira impungenge z'uko umuntu ashobora gusohoza kamere ye. Noneho mu gusohoza kamere ye rero, icyo Pawulo yakoraga yarabwira ati nyamara ntukemerere kugira ngo kamere ibakoreshe, musohoze ibya kamere yanyu, ahubwo mugende nk'uko bikwiriye,
kugira ngo mutabasha gusebya ubutumwa bwiza. Sinzi ko ikintu cyumvikana. Ntabwo rero yababwiraga mubabwira ngo ntabwo mugifite oya, ushobora kumugira ukanga gusohoza, ugashaka kurwana gusohoza ibya kamere. Noneho Pawulo akababwira ati muramenye kugira ngo ubutumwa bwiza butajyaho inkomyi, kugira ngo udahagarara hariya abantu bakagira urwitwazo rw'ubutumwa bwiza, uramenye udahagarara gutya. Noneho rero uyu nguyu ukorera muri wowe, nubwo akorera muri wowe, ufite ubumuntu, ufite kamere irwana ishaka gusohoza irari ryayo. Nawe ntabwo ukwiye kwemerera kamere ko igukoresha ibyo yifuza kandi ufite uwo mwana. Sinzi niba n'abagishuje ntacyo turakomeza tukivugeho n'abandi buriya baragenda bumvamo kugira ngo gisobanuke neza. Reka wenda nanjye nongereho mbere ko hagira undi ugize ihishurirwa, kuko ijambo ry'Imana ni rigari cyane, ariko nubwo ari rigari natwe abantu dutandukanye mu bumenyi. Ushobora kuba ufite gusobanukirwa byihuse, ukumva hari n'umuntu ushobora kumva ikintu muri we ariko akaba atabasha kugisobanura. Ibyo nabyo bibaho. Uracyumva neza, nubajije buriya hari ukuntu abyumva, ariko kugira ngo uzamenye uburyo wabisobanura undi, cyangwa se kugira ngo uzamenye ibyanditswe wakwifashisha kugira ngo iki kintu kibashe kumvikana cyangwa se kigira ishingiro, ugasanga ntabwo bikunze. Urabona hari ikintu dukora muri ivugabutumwa nk'uko Yesu yabibwiye abigishwa muri Matayo 28 umurongo wa 19 na 20 haragira cyangwa se duhere kwa 18. Matayo 28:18 kugeza kuri 20 wenda haragira ati, nuko Yesu arabegera avugana n'abati, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mpera y'isi. Urumva ko hano hari ibintu bibiri mbese Yesu ashinze abigishwa, mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose kuba iki? Abigishwa. Uwemeye kuba umwigishwa nyine ubwo aranabatizwa, ariko none munabigishe kwitondera ibyo nababwiye byose. Ibyo Yesu yababwiye, mu byo Yesu yababwiye, ko yababwiye byinshi, ariko mu byo Yesu yababwiye usubiye mu gice cya 5 hari aho Yesu yabwiye abigishwa batumva rero ni umucyo w'isi, kandi uyu mucyo ntabwo ucanwa, ntibacana itabaza ngo baritwikirizeho intonga. Umucyo ugomba kugaragara. Buri umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi, kandi umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi uragaragara, ntiwihishira. Arahindukira ati muri umunyu w'isi. Umunyu niba wangiritse nta kindi washyira, uramenwa ugakandagira. Ari kubwira abigishwa, kandi ari kubabwira ni nabyo aza kubabwira nyuma yo kuzuka. Ati mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose kuba abigishwa, munabigishe kwitondera ibyo nababwiye byose. Rero natwe nk'itorero turi umunyu w'isi, turi umucyo w'isi. Ni twebwe duhagaze mu cyimbo cya Kristo, ni twe tumenyekanisha ubwenge bw'Imana butagira akagero. Kuri bande? Kuri bariya bitwa ngo ni abatware b'isi ariko badafite kumenya Imana, batazi iryo banga. Itorero niryo bareberaho bakavuga batari gukwera Imana irahari. Imana irahari kuko ibintu dukoreye aba bantu
iyo ataba Imana uriya Gamaliyeli yari yababwiye, yabwiye bene wabo nyine abo bakuru b'idini bati rero muramenye dushobora kwibwira ko turi kurwanya abantu kumbe turi kurwanya Imana. Ibi bintu niba ari iby'Imana bizakomeza, niba ari ibyabo kandi nabyo bizarangira nk'ibya Tewuda abangaba mwabonye ejo bundi. Rero itorero ry'Imana riravuka ariko kandi rikarerwa kugira ngo rikorere babe rikurire muri cya cyubahiro cy'Imana nyiraryo. Niyo mpamvu rero impuguro n'inyigisho nta handi bikorerwa uretse mu itorero. Abavutse ubwa kabiri nibo babwirwa iby'imirimo myiza, naho kujya kubwira abapagani imirimo myiza ni ukuri niho kuhagira ingurube, ni ukuruhira ubusa. Imirimo myiza y'abapagani nta kiza imbere y'Imana, nta kivuze kuko nta giza izibuka. Byiza by'umunyabyaha ntabwo bizigera byibuka, ariko imirimo myiza y'abera yigiye irakwiye mu bana b'Imana. Kandi kubera yuko uyu nyiri itorero n'ubundi ari we wabivuze, ni nayo mpamvu ngo yasutse impano, agira bamwe kuba intumwa, abandi abahanuzi, abandi abavugabutumwa, abungeri n'abigisha, kugira ngo abera batunganirizwe rwose kugabura iby'Imana. Ibi by'Imana bagabura ni ibiki? Uretse iri jambo cyangwa se amagambo yose Kristo yabwiye abigishwa, abigishwa ibyo yababwiye ni uko bagomba kuba umucyo. Niba uri umucyo rero ugomba kuba utandukanye n'umwijima. Ari nawe yababwiye rwose ati muzi ko umucyo w'umubiri ari ijisho, ati ijisho ribona neza, burya umubiri wose uri mu mucyo. Ariko niba uwo mucyo wanyu uhindutse umwijima, uwo mwijima uzaba ungana iki? Si umwijima kweri nyawo? Niba itorero ribaye umwijima, uwo mwijima waba ungana iki kweri? Niba icyitwaga umucyo aricyo gihindutse umwijima, muri ubwo buryo umwijima waba ungana iki? Pastor ujya kure, fata urugero rwa hafi. Uyu munsi niba John Mugabo afite gukandagira Bibiliya uko ayikandagira, n'icyitwa itorero agikandagira, kubera iki? Nuko icyitwa itorero cyabaye umwijima. Uwo mwijima rero ubaye mwinshi kuko abantu barayobye, nyamara mu ukuyoba kwabo bakakumva mu ntekerezo zabo ko ari umucyo. Ntabwo wumva se bamuhamagara ngo ni ukuri ngo umukiza, Imana nayo yagutumye. Wose umwijima mwinshi birimo kuvuga mwinshi kabisa. Ariko itorero riramutse ribaye umucyo, agaciro k'Imana kagaragara, agaciro k'ijambo ry'Imana. Akiri kuri urwo urugero rwa John Mugabo, hari abantu mujya gufata ngewe byarantangaje, naze kugira icyo mubwira ariko nagataye mu gutwi no mu mutima nkabikamo. Umuntu washyigikiraga John Mugabo kuko yakubiswe n'idini, yumvise John Mugabo aravuga ati dore umuntu sasa, aramushyigikira kuri radiyo, amajwi ye ndayafite. Ariko ejo bundi ntatwumvise kuri radiyo, ntiyumvise ubutumwa bwiza. Ubu ngubu nta gisiba gutelefona, niba utelefona ashyigikira ubutumwa bwiza, asenya ikinyoma ashyigikira ukuri. Kubera iki? Kubera yuko hari abantu bigishwa ijambo ry'Imana, bamenya ubutumwa bwiza, ariko kandi bamenya n'ijambo ry'Imana ibasha kubaho ubwenge. Iryo jambo ry'Imana rero niryo riduhurije ahangaha twese uyu munsi wa none. Kandi nkuko n'ubundi Bibiliya ivuga ngo ntimukabure guterana kuko byari umugenzo ku bandi batubanjirije, igituma duterana dutya ni ukugira ngo twungurane ubwenge. Noneho na wa wundi wari mu ntege nkeya cyangwa se wari ufite indi myumvire, yakumva mwene se avuze akagereranya n'ijambo ry'Imana. Buriya nkunda Pawulo cyane kuko nta kindi yahamagariraga abantu, cyane cyane abizera. Avuga ati niyo sensi mbasabira, nta kindi mbasabira uretse kugira ngo mugire imitima y'ubwenge.
kugira ngo mubashe kumenya. Kandi nimunashaka mushakashake kumenya icyo Imana ishaka. Kubera iki? Kuko ibi ngibi nibyo bituma izina ry'Imana rihimbazwa. Ntabwo ari amagambo yacu gusa, hano ko yaba Mana yanjye, yaba amagambo tuvuga n'ukuntu tugaragara, ndavuga abanyamadini mu rwego rw'amadini, yiba ukuntu amadini agaragara mu bwinshi bwayo n'ibikorwa akora n'urusaku agira, yiba ibi bintu ari byo byagaragazaga Imana, isi yararihindutse kabisa. Hano mu Rwanda nta mupagani n'umwakunze kuba kireba, ariko ikibazo ni uko bisakuza gutyo bareba bakaburamo ikintu, baguma ugasanga ejo ntibabandi barwanya, ese bapfuye iki? Bapfuye amafaranga, ese bapfuye ibyubahiro, ese bimeze bite rero? Dore pasiteri, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero niba ijambo ry'Imana ritavuzwe ngo abana b'Imana bigishwe, babwirwe icyo bari cyo. Erega umwana buriya rero hari ikintu umugabo witwa Rukundo Gandi waramwumva cyane, aramuzi cyane, wigisha umutima umwe n'inama imwe. Hari ikintu yakundaga kuvuga kijyanye na Yesu, ngo Yesu arakura. Yesu arakura mu muntu. Yesu ukiri umwana ashobora gukora ibintu, mbese ukaba wagira ngo ni Yesu, ni Yesu wabaye umwana, ejo yakuze yagize ate. Ariko ni imyumvire y'umuntu wabyawe n'Imana, umwana w'Imana. Mu Bagalatiya nk'uko bavuga ngo iyo umuntu umuragwa akiri umwana, ngo ntaba atandukaniye n'umugaragu. Imyumvire ye nyine bariya cyane. Ubu ngubu ndibuka tugikizwa, mwebwe sinzi niba mwarakijijwe nk'uko twebwe twakijijwe. Ndabwiza ukuri, tugikizwa twebwe, iyo tutagirirwa ubuntu ngo tuzutaguzwe dukubitwe tujyane hirya no hino biducange kugeza igihe tuzumvira ubutumwa bwiza bukadushyira ku murongo, twari kuvamwo abasazi babandi birukaga ku musozi. Kubera iki? Kubera kuryoherwa, kumva ubohotse. Nta kintu kiryoha nk'agakiza. Ariko kubera kubura ubumenyi n'iki, ushobora izi ndimi tuvuga izi ngizi, twebwe twagendaga tuzivuga mu muhanda, ikaramu ngiyi yagwasi ribashaka buri kintu cyose nyine cyari mu buryohe. Kandi tureba hatari ibyo kwigira, wumva nyine uryoshye, uri umwana w'Imana, ifyeru wabohotse. Nkatwe cyane cyane twari imbata y'ibyaha, kumva ubohotse ya nyota yari kurimo, ukumva igushizeho, ukumva ukunze Imana kurenza byose, ukumva ukunze ijambo ry'Imana kurenza byose, kandi ari byo utakozwaga. Bya bindi wishimira gukumva urabizinutswe. Ndakubwiza ukuri, yari fete. Twahoraga, twari muri korali, nari perezida wa korali, ariko twajyaga muri repetisiyo tugataha tutarepese, twibereye mu masengesho gusa, duhimbaza Imana, tuvuga mu ndimi, turyoshye, twumva turi munani. Tabonye umuntu rero kuyobora neza ngo akwigishe bijyanye n'ijambo ry'Imana, no ukuri umenye uti iki kintu ndagikora kubwiye mpamvu. Kuvuga mu ndimi simzanzi biranaryoha, umuntu wabimenyereye kabisa yumva harimo kantu n'umunyenga. Ariko noneho ijambo ry'Imana kakura ati none se ufashe amagambo 1000 mu ndimi ntagire na rimwe abantu bumva, n'uvuze ijambo rimwe itorero rigafashwa, ubwo kweri umuntu w'ingenzi n'ubu washyira mu gaciro ukavuga atari gusobanura. Muzajya mirirwa mvuga mu ndimi mu materaniro, nta wumvamo ikintu, ugasubiza ubwenge kugira ni iki gufashije ijambo ry'Imana. None se birashaka kuvuga ko udafite Kristo? Uramufite, ariko wowe ubwawe uri umwana, uracyari igitambambuga. Ijambo ry'Imana rero byo kurya bidukuza, bikatugeza ku kigero gishyitse. Karibu, niba hano dufite ikibazo cyangwa se indi nyunganizi. nagize ikibazo mu gitondo muri kuri radiyo, ndavuga ngo byanze bikunze ndaza nkibaza.
ikibazo nagize ndakibaza nyine pasiteri niwe wari uriho na bagenzi be ngira ngo mwari muri kuvuga ku muntu uburyo umuntu ari mubi noneho ngira ikibazo ndavuga ese umuntu ni mubi ndabyemera ariko se Imana ijya kurema umuntu yari iyobewe ko umuntu azaba mubi mbaza umutware wanjye namubwiye ashaka gusobanurira aha hantu numva ntabwo nyuzwe ibyo yambwiye ndavuga ndagenda mbibaze pasiteri Imana ijya kurema umuntu nzi neza ko yamuremye imukunze mu ishusho yayo none se umuntu abaye mubi gute ndavuga byanze bikunze Imana nihishwa ireba byose byanze bikunze yaremye uwo muntu izi neza ko azacumura shaka musobanurira ahantu usobanukirwe uvuze neza usanga bikunda nzi neza yuko Imana yari ibizi iryo jambo niryo ryiza Imana yari ibizi urumva hari ikindi kintu uzi cyiza se kurenza umuntu mu biremwa bindi hari ikindi uzi mu byo Imana yaremye byose mu byo Imana yaremye byose hari ikindi waba uzi cyiza ntacyo nzi ngiye mufasha musobanurire mbyumve neza ntabwo ndi kubyumva oya mu biremwa reka tugende dufata kimwe we buriya umuntu n'inka ni ikihe cyiza umuntu n'igiti mu biremwa byose nta cyiza kiruta umuntu kandi niko biri koko nta n'ikindi gifite agaciro imbere y'Imana nk'umuntu ni ukuri niyo mpamvu birivuga ngo umuntu nyine yaremwe ngo ari mwiza harya ngo handi mu mubwiriza 9 haravuga ngo Imana yaremye umuntu utunganye ariko abantu bishakira ibihimbano. Imana yaremye umuntu utunganye ngo ariko abantu bishakira ibihimbano. Sikene ibyo ndabyumva ariko Imana irema umuntu byanze bikunze yari izi ko azacumura ndahagera uyu muntu aratunganye ikimurema aratunganye ariko nubwo atunganye n'umuntu sibyo n'umuntu ntabwo ari Imana gusa niyo itabasha gucumura Imana niyo itabasha koshywa cyangwa ngo ikora icyaha ni Imana gusa none umuntu ashobora kubera iki Imana yaremye umuntu kandi izi neza yuko azacumura kubera iki yamuremye kandi izi neza ko azacumura iyo mwihorera ntacyo nashaka kubibaza none ubu ngubu wowe kabisa uri aha ngaha ari nkawe reka tuguhindura Imana mu masegonde make nk'ubu ngubu ubaye Imana kuko ukaba uzi ngo umuntu azacumura wamurema ntabwo wamurema imuremye agacumura yambabaza noneho rero iyi Mana yo itandukanye nawe kubera iki uko iyi Mana yo ngo ibi neza byayo kwari ukubana n'abantu ariko fasa natwe tutijijije turi babi nyine ese kuko itubyara ko tuzi ko naho turi bujye ari babi tubabyara tukanga tukabyara ikindi kandi imaze kubona ko icyo kibazo kizanaha yashatse umuti wacu aho twari kuhagera ariko reka tubanze twumve kwanza icyari ku mutima w'Imana. Imana izi neza ko uyu muntu azacumura ariko nayo ibi neza byayo ngo ni ukubana n'abantu. Imigani 8:31 ibi neza by'Imana kwari ukubana n'abantu. Kandi abo bantu twumvise ko Imana yabaremye batunganye ariko bigeze aho ngo batangira kwishakira ibihimbano. Ariko kubera nyine Imana ko ari Imana ikaba ari urukundo kandi ikabishoboye byose ariko hamwe n'ibyo ikabizi byose Imana yari izi ko uyu muntu azacumura ari nayo mpamvu Imana yamuteganirije incungu kuva isi ikiremwa
n'umuntu yari atarareba komvisi itarareba ahubwo pasiteri isi no kwenda ndamusobanurira ntanabyumva ubundi imana yo yaremye umuntu ntabwo yamuremye ngo abe wo gutegeka abo wo guforce yamuremanye freedom yamuremanye ubwigenge uhitamo ikiza donc amenye we ubwe amenye ko ari imana imukuriye yamuremye ariko kandi nta nubwo ari wo gutwaza igitugu ahubwo imana itwaza igitugu urumva uyu nguyu niwe ntama y'Imana. Reka dusome Ibyahishuwe 13:8. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Mbese Imana irema isi yateganije n'incungu cyangwa se igitambo cy'icyaha cy'umwana w'umuntu, kuko yari izi neza ko uyu muntu zanga bikunda zacumura, kuko uyu muntu ni umuntu nyine, ntabwo ari Imana. Urumva? Imana yari izi neza ko umuntu azacumura, ariko ntabwo ariyo yamwoheje ngo acumure, kuko yo yamuremye atunganye. Ariko noneho uyu muntu ngo atangira kwikorera cyangwa kwishakira ibihimbano. Ibihimbano yishakiye rero bimwumvisha ko ashobora kuba Imana nawe, akamera nk'Imana. Mbese hakabaho Imana mu ijuru, nawe akaba ari Imana hano mu isi. Umuntu aba arangiritse gutyo. Ariko kuko Imana yari yaramutambiye igitambo cy'icyaha, Imana ntiyashimye ko umuntu arimbuka ku kandi, kuko muri uwo muntu n'ubundi niwe yari gukura mu itorero. Uyu munsi turavuga none nk'abana b'Imana, nk'abaragwa b'ubwami bw'Imana, ariko dukomoka kuri inde? Kuri uwo Adamu wagomeye Imana yarimbuka se, ubu twebwe tuba turi hehe? Urumva umugambi w'Imana? Umugambi w'Imana ni agakiza kuri wowe nanjye. Nubwo twacumuye, ariko Imana urukundo yadukunze nirwo rwatumye idutangira igitambo kugira ngo ibashe kuturonka. Ubu turi umunezero w'Imana, ariko uwo munezero ntabwo urasohora neza. Tukiri muri uyu mubiri turazutaguzwa n'iki? Nta nubwo tubasha kubyumva twebwe, ariko Imana yitureba, iturebera muri Kristo Yesu. Imana yibona byararangiye, nta mpungenge Imana igifitiye ngaranga, kuko irabizi neza iti uyu yararusimbutse, uyu turi kumwe. Ubu nigiye gusa uhangayika hano nibaza byinshi kubera ubuswa bwanjye n'iki, ariko Imana yo irabizi. aho hantu naho abantu benshi bagwira. Dufite ikibazo mu bakristo b'iki gihe, twakiriye Kristo nk'umukiza n'umucunguzi, ariko ntabwo twigeze tumenya n'iki Kristo yakoze ku musaraba. Ari nayo mpamvu usanga dusa naho tugitekereza wa muntu waremwe n'Imana agacumura, akaba ari hagati ya Satani akurura akaboko kamwe, Imana ikurura kandi dusa naho turi gukora brother faith, bajya babyita tweze. Noneho ureba uwo muntu, nyamara agakiza ka Kristo ku musaraba kaje gukuraho ibyo byose bikururira umuntu kumva atari fier, kumva atigenga, kumva nta herezo ryiza afite. Hanyuma nyuma ya Kristo, ibyo gutwarwa n'amategeko n'ibitambo n'ibiki biduhesha umunezero ukuba twaramwakiriye. Ku ijambo ry'Imana tuvuga ngo abamwakiriye bose yabahaye kwitwa abana b'Imana, kuba abana b'Imana. Niba turi abana b'Imana, ni gute dutwazwa igitugu? Ibibonetse byose bikabaye kose twirwa dutokesha mu muhanda wa sitana, wagira kuba ko Satani ari gutwaye. Izo mbaraga duha Satani kuruta Imana no kutamenya agakiza twahawe, no kutamenya ubushobozi buri muri twebwe nk'abituriye Kristo. Imana ikomeze kutugirira neza. Reka mwene data nawe agiye cyo mugaragara. Haleluya. Ndashima Imana cyane. Pastor Nambonye kandi namubonye, ntabonye ni France. Umusatsi mwinshi. Baryohewe cyane kuko uyu mugore wanjye natwe turi abana b'Imana. Imana yaduhaye umugisha. Ndagira ngo nanjye dufatanye ku kibazo cya mushiki wacu.
kandi ikibazo yabajije mugani umuntu yanakibaza bamara ku Imana ubundi yo ni ikigoryi niba Imana yaraye Yesu rero bamwe niba uterura inzu utazi kuzayisoza abantu bazavuga urwame ni nkuko Imana nayo yaba yarateruye inzu y'umuntu nayo itaziga kandi tukavuga ngo Imana izi byose umuntu yabyibaza. Ari ikintu umugabo we yavuze niba nabyumvise neza ariko ntabwo menya tutacyumvise uburemere bwacyo. Yavuze ngo Imana ntabwo yaremye robo, yaremye umuntu uri mu ishusho y'Imana usa nayo ugira guhitamo, kandi Imana uko nayibonye yashatse ko tuyikunda tubishatse atari ku gatuza cyangwa igitugu. Noneho irema umuntu imurema mu ishusho yayo imuha guhitamo, noneho azareke kujya ku giti kimenyekanisha ikibi n'ikiza kuko abishaka, azakunda Imana kuko abyihitiyemo. Imana itamuremye nk'irobo izajya yicara rigaterekomanda. Icyo rero njye nagishyira muri kimwe mu gisubizo cyamufasha kumva Imana impamvu yamuremye ariko abana bazayikunda bishaka. Noneho kuko Imana iyo ari umukozi w'umuhanga ni nk'uko umuntu yubaka inzu akavuga ngo ngiye kubaka igikuta cy'inzu yenda cya clôture, aravuga ngo reka nshyiremo amati yazatambutsa amazi umunsi amazi azatera cyangwa amaninda azatera rubindi. Imana nk'uko wasomye cya gice cya 13 no muri Petero wa mbere rwandiko rwa mbere Petero yanditse igice cya mbere umurongo wa 19 aravuga ngo ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi nk'ay'umwana w'intama atagira inenge cyangwa ibara, ariyo ya Kristo wamenywe n'Imana kera isi itararemwa ariko akerekanwa ku mperuka y'ibihe ku bwacu cyangwa se ku bwanyu abo Petero yandikira. Ngo Imana ijya kurema umuntu yari izi ko azayobywa kandi nawe akayoba kubwo guhitamo kwe, azahitamo kuyoba. Ariko Imana avuga ngo kuko uyu muntu mukunda nko bavuze mu munezero wari ukubana natwe ihita inateganya n'igisubizo. Iravuga ngo dore ngiki igisubizo, umuntu imucungura itaramurema. Ntabwo ari uko umuntu yaguye, ariko Imana umuntu yaguye ariko yamaze no kumucungura. Umuntu atangira no kugira ngo itegure inzira yo kugira ngo azamenye ko yamucungura, ariko yamwerekanye mu meruka y'ibihe rero agaragara kugiye. Ngo rero ntabwo Imana yatsinzwe ngo ibone gushaka igisubizo. Imana yashatse igisubizo mbere y'uko umwana w'umuntu mbere kandi nongeraho ku cyo numvaga avuga hari muri ni ukuvuga ngo ahari pasiteri icyo yavugaga kuba uri mubi ni ukuba uri mubi muri kamere yawe. Reka twumve icyo Pawulo yabivuzeho hano 7:14 haravuga ngo tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka ariko ngeweho ndi uwa kamere, ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha. Sinzi ibyo nkora kuko ibyo nshaka atari byo nkora, ahubwo ibyo nanga akaba ari byo nkora. Ariko ubwo nkora ibyo ndashaka nemera ko amategeko ari meza. Nuko rero noneho sinjyuba nkibikora ahubwo n'icyaha kimbamo. Urumva ko Pawulo ahamije ko atari ubikora. Ni ukuvuga ngo niba Bibiliya ivuze ngo nta mwana w'Imana ukora ibyaha, nibyo kuko nta mwana w'Imana ukora ibyaha. Nuvuga ngo Pawulo yerekanaga ko muri kamere ye nta cyiza kimurimo, we yireberaga muri Kristo. Natwe rero abana b'Imana ntitwirebera ahangaha, ntitwirebera muri kamere, twirebera muri Kristo. Niho isuzumiro ryacu mbese twisuzumishiriza muri Kristo. Noneho hano habanza muri 6:12 yaravuze ngo nuko rero noneho ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu kandi zapfa. Nibyo koko icyo yahuguriraga Abaroma bari barakijijwe koko, ariko aragati noneho rero ubwo mwakijijwe ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu kandi zapfa. Mbese yababwiraga ko umubiri wawe nawe ukwiriye gutandukanywa n'ibyaha kuko uzapfa n'ubundi. Urabona kubika ibyaha n'ubundi kandi uwo mubiri uzapfa
ni ibintu yabahuguraga ngo bitandukanye nabyo, ariko si uko kwitandukanya nabyo byakwemeza Imana kuba ari umukiranutsi ku bwawe. Oya, yababwiraga ko urugero yababwiraga ko bakwiye kwitandukanya n'ibyaha kubw'ubutumwa bwiza. Ubundi kwitandukanya n'ibyaha ni kubw'ubutumwa bwiza, si kubw'uko wakwemeza Imana ngo ugaragare neza imbere yayo ko wakiranutse. Ni ukwitandukanya n'ibyaha kubw'ubutumwa bwiza, kuko umwana mwiza aho avuka niho hamuhesha uburere. Umwana mwiza nk'ubu umwana wa perezida ntabwo yajya hano hanze ngo ngenda ahekenyagura ibisheke mu nzira n'ibiki byose atimbagura, n'uwamubona yavuga ati iki ni igitangaza mbonye. Noneho rero natwe kubw'abo twabayemo no kubwo kubyumva, haleluya, kubwo kubyumva ubwabyo bidutandukanya n'ibibi kandi tutabitekereza. Yesu abaho umugisha. ufite ikibazo? ishusho y'Imana kugira ngo umwunganire nyine kugira ngo usobanukirwe ibyo mu ishusho y'Imana nyine. navuga uretse n'icyo kibazo hari n'ibindi wenda umuntu ashobora kwibaza mu bwenge bwiwe akumva wenda hari yabaraho Imana yakoze, ariko njyewe niyo umuntu akabisobanurira doke bataranabisobanurira nibyo mbaga ntabasha kumusobanurira ngo mbivuge neza nyine nk'uko babivuze, ariko kubwo kwizera yuko Imana ikiranuka. Ubwo rero hari n'ibindi bibazo byinshi wenda umuntu yakwibaza ati kuki byagenze gutya cyangwa kuki ibi Imana yabigeze gutya, ariko ni uko ubwenge bwacu buba butarabishyikira. Icyo tuzi neza ni uko ibintu byose Imana yakoze kuva isi yabaho cyangwa itaranabaho, Imana nta kintu byigeze ikora kibi, ahubwo nyine ibibi byaraje gutya, ariko Imana nta kibi igira. Imana ikiranuka kubwo kwizera, atari kubwo babisobanuriye ngo mpite mvuga ngo nibyo ndumva ibi koko Imana kahise ndumva yarakuraninze neza, ariko kubwo no kwizera atari uko banabinsobanuriye. Imana irakiranuka, nta nubwo tugomba kuyibazaho cyane mu bwenge bwacu, kuko hari ibyo ushaka kwibaza muri ubwenge bwacu, kuko ubwenge bwacu butandukanye n'ubw'Imana. Ukaba wavuga ati wenda Imana yarakosheje, ariko aho waba ukoze icyaha, kuko waba wise Imana yuko ikiranuka kandi Imana ikiranuka. urakoze. hari ikintu Rusi yaravuze ati ririya jambo yakoresheje uvuga ngo umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana. Mu by'ukuri ntabwo Adamu ariwe waremwe mu ishusho y'Imana. Iki ngira ngo ni isomo twigeze kwigisha. uriya Adamu wacumuye, uriya n'uwasuraga uwagombaga kuza. Adamu w'ukuri ni Kristo, kandi Kristo niwe shusho y'Imana itagaragara. Kuko ishusho y'Imana ntishobora kwandura, ishusho y'Imana ntiyahinduka. Ishusho y'Imana nyine ni ishusho y'Imana. Abakolosayi, reka wenda dusome Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa 3. Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa 3 nivuga ngo uwo kuko ari ukurabagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo, kandi akaba ari we uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze, amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, yicara iburyo bw'Imana ikomeye cyane yo mu ijuru. Uwo nguwo niwe shusho y'Imana, shusho ya kamere yayo, kandi akaba ari we uramiza byose ijambo. Kurabagirana k'ubwiza bw'Imana kuri mu maso ha Kristo, ntabwo hari mu maso ha Adamu. Urahumva neza? Uriya Adamu w'umubiri wo mu buryo bw'umubiri ni uwabanzirije gusa, uwagombaga kuza ari we Yesu Kristo, ariko umugambi w'Imana wari Kristo.
kandi na Adamu uyu nguyu w'umubiri cyangwa jye nawe uyu munsi, kugira ngo tuzahinduke umunezero w'Imana, ni uko tugomba kubanza kuba muri Kristo, kuko uwo ngo niwe wahoranye n'Imana akayibera umunezero. Natwe rero Imana izanezeranwa kubana natwe igihe cyose tuzaba turi muri Kristo Yesu. Uwo Kristo rero niwe shusho y'Imana. Ibirebire ntabwo twagira, nta masomo maremare. Umugabo nongera ngo bivuze oya abyumvisha ate mama? Nabyumvise gusa sinabajije ngo mwumve yuko wenda nabashije kuvuga ku Mana ngo Imana yaremye umuntu itazi ko azacumura. Imana yari izi ko azacumura, ahubwo ngewe nkaba nabazaga ngo kuki izi byose, sibyo? Imana izi byose, ibyo nayibajije mbizi, ariko nagira ngo nyine sobanukirwe. Nge sinzi Bibiliya bihagije ku buryo navuga ngo ndasobanukirwa na Bibiliya, ariko ndabivuga ngo mbere na mbere Imana ijya kurema umuntu yari ifite Satani mu ijuru, yari izi ko Satani azashuka uwo muntu wayo ntabwo yahoranye Satani, sibyo? Yego simbizi, igihe nubwo ndi kuvuga nyine izina yari afite murabizi, simbizi byose yari ibizi. Sinakibajije, wenda nakibajije mu kutajijuka ko wenda nagisobanukirwa neza, ariko nabajije mvuga ngo Imana ijya kurema umuntu ntiyari izi ko azacumura, ariko nanjye nari mbizi neza ko yamuremye izi neza ko azacumura, ahubwo nagira ngo usobanukirwe neza kuri icyo kintu. Wowe wasobanukiwe? nasobanukiwe. Ubwo kigaragara yuko uriya muntu waremwe n'ubundi atari mu ishusho y'Imana, atari mu ishusho y'Imana. uriya waremwe ahubwo yategura waremwe. Urabona uwaremwe mu butaka ni uw'ubutaka nyine. Pawulo abisobanura neza mu rwandiko rwa mbere yandikiye abikoreye igice cya 15. Navuga ngo nk'uko ab'ubutaka bari niko n'ab'ubutaka bandi bari, ariko nk'uko uw'ijuru ari niko n'ab'ijuru bandi nabo bari. Ubu ngubu rero ntabwo twebwe tukibarizwa mu bisi, ahubwo turabarizwa mu b'ijuru, kuko Adamu wacu wa nyuma yaturutse mu ijuru, naho uwa mbere we yaturutse ari nayo mpamvu iki kibiri nyine gikururuka kijya ariko uw'imbere we yahagizwa no kubona ihishurwa ry'umwana w'Imana kugira ngo nabashe kugaragara neza. Sasa ubu ntabwo abantu batuzi, ariko hari igihe bazatumenya, uretse ko natwe ubwacu tutiyize ubu ngubu, natwe ntiturimenya neza, ariko hari ukuntu tuzaba tumeze noneho rero ubu ngubu turagira ngo twerekeze ku musozo. Hari undi waba afite ikibazo se? Undi waba afite ikibazo atumvise neza? Ni ukuvuga ngo twebwe niba duhurira aha ngaha ni ukugira ngo duhugurane nk'abana b'Imana, kuko nk'uko twakomeje kubivuga hari ibyarangiye, ariko kandi hari n'ibyatangiye. Ibi byarangiye n'ibijyanye n'urubanza rw'iteka. Ndababwiza ukuri, nta numva sinzi wenda waba uhari nkaba nkubeshyeye, ariko mu bantu duterana, abantu bazanywe n'ubutumwa bwiza, ntawe ugishidikanya ku iherezo ry'ahangaha ngo abe yakwibeshya no mu masengesho ngo avuge ngo Mana ngo ndagusaba kugira ngo uzampe iherezo ryiza. Iherezo ryiza twamaze kurimenya ko turifite. Ubu turi abana b'Imana. Icyo tutaramenya neza gusa n'uburyo tuzamera, ariko icyo tuzi cyo turi abana b'Imana. Niba turi abana b'Imana rero ubwo automatikema turi n'abaragwa. Niba turi abana ubwo turi n'abaragwa. Nta kizatwambura ubwana rero. Umwana iyo yavutse aba yavutse, haba mu mubiri haba mu mwuka, nicyo kimwe. Uwavutse aba yavutse. Ababwiye ko Imana itashobora kwibeshya ngo uyu umuntu agakiza izi neza ko ejo azagatakaza. Ako nako ntabwo kaba ari agakiza k'iteka. Wapi? Yamukiza indwara wenda ejo akazazira indi, ariko ku by'agakiza, ku bijyanye n'ubugingo, Imana ibyara rimwe ikiza rimwe rwose. Ni ijambo ryayo n'imbuto itabona, iyo ryabyaye riba ryabyaye. Ibi byo kwikanga ngo yeba bamuzagira nzagira wapi, ntabwo. Rero iyo duhurira aha ngaha tuba duhurira aha ngaha kugira ngo duhugurane,
kandi nta kindi dukoresha duhugurana ni iri jambo ry'Imana nyine, kuko iri jambo ry'Imana niryo ribasha kutweza, rikatwezaho ibicumuro byacu byose. Iri jambo ry'Imana niryo ritweza no mu ntekerezo. Nk'uko mwakomeje kubyumva, iki cyaha cyo gutekereza, mbese mu bitekerezo byacu ni naho hari isoko nyine y'ibibi dukora, kuko bihera mu bitekerezo. Iyo rero ijambo ry'Imana rije rikamurikira ibitekerezo byawe, hari ukuntu uhindura imyumvire. Niyo mpamvu Pawulo mu Rwandiko yandikiye Abiroma mu gice cya 12, timugire imitima mishya, ihindurwe mishya. Twenda dusoreza aho ngaho. Urwandiko rwa Pawulo yandikiye Abiroma igice cya 12, rero wenda ku murongo wa 1 n'uwa 2. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abiroma igice cya 12 haragira hati: nuko bene data, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose, mugire imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza, bishimwa kandi bitunganye rwose. Niba duhurira aha ngaha rero ku bw'impamvu, ni ukugira ngo iri jambo ry'Imana rize rihindure imitekerereze yacu, tugire imitekerereze mishya, kugira ngo bigende bite, kugira ngo tutishushanya n'ab'iki gihe. Erega ab'iki gihe bafite ukuntu bishushanya, ab'iki gihe. Kandi ntugire ngo mvuga ab'iki gihe ngende kuvuga abapagani. Muranyumva ariko? Niba ndi kuvuga ab'iki gihe nge ntabwo ndi kuvuga abapagani, ni abitwa abakristu b'iki gihe. Hari abanone, hari n'abejo. Ubu hari abakristu bazasigara hano, abitwa abakristu, ndavuga abakristu b'izina. Hari abakristu benshi bazasigara impanda nivuga, batazigera bumva ijwi ry'impanda. Itorero rikazamurwa, noneho bakabona gukanguka, kumbi itorero ryagiye, turasigaye. Abapagani nabo bababonereho sasa. Muribuka ingoma yanyu ariko urusaku mwadusakuriza, none namwe murasigaye. Abakristo bahindukirana abashumba babo sasa. Umushumba uzasigara afite akaga kabisa. N'icya cumi cyanjye wari uri yawe hazaba teatre imihani izakora kafirime tuzabona ariko nzigenza asaba Imana inyerekeho gatoya. Ewana, attention, ikintu cyo kwishushanya n'ab'iki gihe kabisa, mucyumve neza. Twirinde ikintu cyose cyatuma twishushanya n'ab'iki gihe, ahubwo duhindurwe imitima mishya. Tugire ubwenge bwo kugira ngo bwo gushakashaka kumenya icyo Imana ishaka. Kuko iyi mibiri yacu ubundi niyo ikunda kutwoshya, niyo ikifuza, niyo ishaka iri inzara igashaka ifatika. Iyo dufite imitekerereze mishya rero, hari ukuntu turenza amaso ibigaragara, none tukabona ibitagaragara, kandi akaba ari byo by'ukuri. Rero icyo nicyo kiduhuriza aha ngaha, ni ukugira ngo twibukiranye iby'urugendo. Rero turi abagenzi bajya mu ijuru, twibukiranye iby'urugendo. Mu rugendo bigenda bite? Kariya gatabo k'umugenzi karimo utuntu, rero hari abantu bazabidusobanurira neza inkuru ku yindi. Umva uburyohe bw'abantu bagendana bahuje, noneho n'abandi bagendana sasa badahuje. Hano haziramo kwitandukanya. Imana idufashe rero, turi kwerekeza ku musozo.